Akarengu kanyu ibikapu mubishyizeho, ariko byacu ibisasu twajyanye n'iby'abandi. Twumva turandika ati bro, uzabyumva, dupanga itariki, dupanga iki, noneho ko twari ibisazi. Dupanga plan B wari uwuhe? Ndetse tukajya twandika no mu makayi. Gasoko Kigali, kanizere ko bimeze fresh sana. Life is a Gucci, everything is a good kubera Imana. Bababwira ko ibintu byose ari Gucci, Gucci, Gucci. Alongside Je Gari, Je Gari. What's up, bro? What's up, bro? Phone. Yewe none se shango ni gasheshe. Neza. Ni cool. Ni cool, man. Nubwo twagiye kuza, ariko ngo ubuzima bwo muri COVID. Content neza ikoze. Oya, arabishaka nakumvisha gukunda ubuzima bwo muri COVID. Nabishyize story. Oya, rero hagati aho aya rikota dushaka gutangiza abantu benshi muri lockdown, hari ibintu tugiye duhuriyeho, ubuzima butandukanye z'ibintu byatubayeho tutazibagirwa mu mutwe wacu. Ni ibihe? Njye mwereho, yeah, of course, nanjye ni ugiye kwiberaho aka kanya, ugiye kwiberaho n'abandi nzabasanga street, bagende batuganiriza ukuntu muri COVID byari bimeze. Ikindi nk'uko mumbona, mfite igara rito, of course, ibivuga ntabwo ari igara. Urebye aya, mufite imyaka ingahe, bro? Cyakoze ufite imyaka kubera n'ipantaro irakongerera imyaka, n'ikoti, n'ikote, n'ipantaro, ewa, ntabwo warenza 12. Bambazi ariko mfite imyaka 21, urumva mbega uyikuje imyaka bakomeye, urumva. Noneho muri korona urabona nari mfite igara ritoya kurusha aha ngaha, narigize nabi fobe, narigize nabi bimwe bikomeye. Baza ngo byagenze, ariko ikoresha story yo mu Westa. Oya, ya shuri yageze bwo ati nigaga ku kigo nari buvuge kuko tutanyishyuye, ahubwo kibarizwa i Kanombe. Rero icyo kigo bakanira fo, hano mvuga ngo gukanira, nigaga boarding. Noneho haza muri Kigali gufunga lockdown, ntabwo bavuga lockdown zabanje murazizi, hazamo Kigali ko bafunga ama lockdown, bafunga nyine abashuri bo muri Kigali ntiyige, gusa mu ntara yo bakiga. Ibyo bintu narabikunze cyane. Nyine byo ubuzima bwo muri Kigali bwarananiye nyine bwo kwiga. Noneho nk'uko rero bivuze, nakuze nkunda showbiz, bro, nifuza kumenya amakuru ya showbiz, nifuza kumenya mu kigo, bwo mu kigo, nifuza kumenya amakuru ya ba Davis D, nifuza kumenya amakuru y'ibiki n'ibiki. No ubuzima buragenda burananira. Noneho mu kigo bagira umuhungu bitaga, ndamuvuga izina bro, bamwitaga Karibu. Noneho Karibu, bro, mbwira filime uzi mu Rwanda zitegura, bro, filime zo hanze zateguye ebyiri. Ya Squid Game, ya Casa de Papel, Casa de Papel. Rero uriya mipango rero, njye n'umuhungu wanjye Karibu, yambwira nakinnye muri ukumva nitwe bantu twayigize bwa mbere mu Rwanda, papa. Atari gufata mapu, urupapuro turandika, sire n'ibintu byambaye ndi wari porofeseri Karibu uri kumva. Karibu aravuga ati rero bogari ujya witaga soda soda, urabona ubuzima bwo muri efoteke buratunaniye, bro, ntahavuze ariko ubuzima bwo muri efoteke buratunaniye, reka twitangire, twitaye hagati mu gihombo, mu gihe nta n'umuntu udutemye, oya, nta n'umuntu ukoze iki barudutemye, urumva. Turafata turandika ati saa 9 z'ijoro tuzabyuka, saa 10 z'ijoro, saa 10 nibwo tutarenge twitaye ibikapu mubishyizeho, ariko byacu ibisasu twajyanye n'iby'abandi. Oya, twumva turandika ati bro, uzabyumva, dupanga itariki, dupanga iki, noneho ko twari ibisazi. Dupanga plan B wari uwuhe? Ndetse tukajya twandika no mu makayi ati tuzabijye, tukandikira nk'umuntu tuzi wiyemeraga mu kigo udakemura izo ntwari, tukandika ati bro, ibyo bigira byose tuzakwemeza. None se boga koza mfite rero mwapanze umupango A, iyo wanga plan B yari iyi, iyo babafata plan A ikanga, baretse bavuga ibyabaye, si ibyabaye ni ibihe ibyabaye ni gutya. Njye n'umuhungu wanjye twarabyutse, ukumva turasa muri iyo story, ntayo nzapostinga mu muriro. Nishyize hanze zakakinga nta bibi twa dani yarabikore nanjye nanaryoshye turi ubwo wowe dukomereze. Ya rero twakomeje imipango, tukagera n'umuhungu wanjye muri icyo kigo twigagaho muri korona, turandika ati: "Turangiye kwiga, biraturangiye, ibintu ntabwo tukibikeneye." Ati: "Twebwe tuzabyuka twikomereze." Kuko ubona imipango yo muri za rakasa na za Squid Game, nawe nari naravuze ko igitekerezo nzakibonesha filime runaka. Oya, twabyutse saa 10 z'ijoro, turandika ati twari twaragize saa 10 tuzabyuka tutarenge n'ibiki. Nabivuze imbere, twarabyutse nk'uko twabivuze, dupakira ibintu byacu, ikigo turakirangirwa, tukivamo, turatarema. Noneho ikirenze, kubera imyaka mboneraho no kwihanganisha abo twemeje, basize twemeje kimwe cya kabiri cyo mu kigo. Papa, kwemura uri igitangaza, kwemura Casa de Papel. Papa Boga, uri igitangaza. Bakineye Casa de Papel mu kigo cya boarding. Barabyutse, barashaka, barashaka, basanga inkwakuzi za karenze zakorewe nawe. Naragafashe uwo nemeje nazibwiye mu ikintu cyavuye muri COVID, cyavuye muri COVID ni iki cyabaye n'agatangaza muri kameramani yareba kujya gufatisha movie muri COVID. Byari gutanga umupango nk'uwa La Casa de Papel, nk'uko yabivuze. Uzi guca mu muhanda, hari abanyerondo, hari abapolisi. Uzi guca mu muhanda ukagenda ugashaka ahantu hari umudije, cyari ikizamini bro. Waragenda ukamusanga ahantu mu rugo, ariko kandi kugenda nabi gato ukajya ujya kurara kuri stade. Yajyaga kuzana movie ntugiye kuba ari ibintu ugiye kwiba, ugenda wihisha nyine, ugenda wihisha, abana bamwe bakakubwira ati: "Wewe reba modoka tugenda." Urumva noneho biriya bintu byari ibisazi bimwe bikomeye bya dani. Uzi kurya ikigori kuva kuwa mbere kugeza umwaka urangiye? Nanyweye igikoma cya kawunga bro, kawunga burya cyaranenze bro, cya kawunga n'ikintu bita ikigori cyari ikintu kidahiye baduhaga, twarakinikagaho n'iminsi no kugira tugiteke. Nawe ibyo bintu nyine byari birenze ko byatanga, byari ibigori byimbitse. Nakubwiye ngo biriya bishyimbo batangaga babyerekaga. Ahubwo muri story yanjye twakumva twarakarenze ku ishuri, usiga tunakoza amaduka kandi uvuge kugira ngo bamusaba imbabazi ntibumve ukivuga ngo nyine ngo kwihipoti ntabwo ikintu nakoze, iyo ntabwo ari ibintu byiza kugira n'umvuga akagira ngo nyine byari igihe cyabo, byari ibintu by'ubutini. Mpamvu ugiye iyi story kugira ngo muyirinde, nicyo content igamije. Rero content yari gutwenge n'umuhungu wanjye, twarapanze ikigo tukivamo birakasa, tukivamo ntawe ubizi, tukivamo ntawe nkeneye kumenya uwari porofeseri. Yari porofeseri, yari mugenzi wanjye, yari mugenzi wanjye, kuko yarambwiye ariko mva ninde wazanye igitekerezo. Ubundi twebwe abagiye bari baranze kudutiza mu kigo imyenda n'ubuzima bwarabishe, tutiga, duhora mu madoro. Mucyo wanjye arambwira ati: "Noneho no gukunda showbiz twe twayikunze kuva kera, ubundi bwo waretse tukakarenga." Ndamubwira ati: "Nariri." Ariko yazanye igitekerezo mbere ni wowe nguwo, niwe watumye turapanga. Wowe tuzabyuka ari kuwa kabiri, dupakire utuntu twacu duca mu kigo. Ariko nyuma ikibazo byarangiye tunapakiye utw'abandi, ariko dupakire utuntu twacu bucece, ikigo tugisezere nta muntu dute. Uyu mupangu mu kigo bawemeye, nta wundi muntu uzawukora, kuko batubonagamo nk'abantu bito. Ariko mbonera hagati aho nyine urubyiruko batimwe, ubundi utwo tuntu tw'amakosa binarengeje icyambayeho niba mbega nakubwira cyo cyane ikirenge, ntabwo ari wowe wabikoze. Na nyine niyo mpamvu ugomba kubwira abo nduta batazabikora uko muri kamera kazi. Mbega arababwiye ngo uzajya utaha wahekanye iby'abandi byose. Ndavuze ngo ubutini bwawe genzura amaraso yawe ashyushye, ntuzabe nkanjye, kuko ingaruka nizo zikize. Ariko ugomba kubizanamo byizi papa.